Karibuni tena katika darasa hili la Kiswahili. Ikaze nongere kubaha hano mu ishuri ry'Kiswahili. Leo ningependa nikufundishe nafsi ambata za Kiswahili. Uyu munsi ngiye kukwigisha isanisha rya ngenga mu Kiswahili. Mu Kinyarwanda ntabwo bavuga ngo njyewe turi kwiga Kiswahili. Ahubwo uravuga ngo njyewe ndi kwiga Kiswahili. Ntabwo ngo twebwe ndi guhinga, ahubwo ngo twebwe turi guhinga. Ngo tugiye kwiga amagambo ajyana na nafsi twize arizo mimi bivuga njyewe, sisi twebwe, wewe wowe, nyinyi mwebwe, yeye we wawo bo. Hari amagambo cyangwa se utugambo tujyana n'izi nafsi za Kiswahili arizo ngenga z'Igiswahili kugira ngo uze kuvuga Igiswahili kimeze neza cyangwa se Igiswahili kiri ari kiboneza mvugo nyine. Ni ukuvuga ngo ntabwo wavuga ngo bo yarahinze ibishyimbo, bo bahinze ibishyimbo. Ni ngo rero amagambo tugiye kwiga nasanisha n'izi ngenga. Reka dutangire na ngenga ya mbere y'ubumwe, ariyo bita mimi bivuga njyewe. Iyo kuvuga ibintu bikwerekera uvuga ngo mimi cyangwa se gutondagura mimi ninasoma kitabu, njyewe ndi gusoma igitabo. Wavuga ngo nzagusura kwa gatanu, mimi nitakutembereya ijuma. Wavuga ngo njyewe nicara aha, mimi ninakaa hapa. Wavuga ngo njyewe nizi Igiswahili, mimi niligifunza Kiswahili. Ni uvuga ngo nafsi ya kwanza umoja, ngenga ya mbere y'ubumwe ariyo mimi bivuga njyewe, ijyana n'akajambo ni. Iyo kuvuga ibintu bikwerekera ujyana na ni. Reka tujye kuri nafsi ya nafsi ya kwanza wing. Nimvayo ni ngenga ya mbere mu bwinshi. Ugiva ngo twituruka mu inzoga iryoshye, si tunakunywa pombe tamu, sisi tunagenga inchi yetu vizuri, twe turi kubaka igihugu cyacu neza. Uvuze ngo twebwe twahagaze inyuma y'ishuri, sisi turisimama inje ya darasa. Nimvayo ngo ukoresha tu iri kuvuga ibintu nawe urimo muri benshi, sisi tu. Reka tujye kuri nafsi ya pili umoja, ngenga ya kabiri y'ubumwe. Ugiye kuvuga ngo urugo ukora akazi ko gucuruza, wewe unafanya kazi ya kuuza. Wavuga ngo wewe uri kwitegereza iki hano, wewe unatazama nini hapa. Wavuga ngo wewe ufite ababyeyi bagukunda, wewe una wazazi wanaokupenda, ufite ababyeyi bagukunda. Reka tujye kuri ngenga ya kabiri y'ubwinshi ariyo nafsi ya pili wingi, ivuga nyinyi. Nyinyi ijyana na nyinyi. Ujye vuga ngo mwebwe murukumva amakuru, nyinyi munasikiriza habari, nyinyi mnakura chakura gani, mwebwe murukurya ibihe biryo, nyinyi mlikuwa mnacheza mpira vizuri, mwebwe mwari muri gukina umupira neza. None reka dukomeze na ngenga ya gatatu y'ubumwe ariyo yeye. Yeye anaenda kuchota maji, we agiye kuvoma amazi. Yeye ijyana na a, yeye a. None uvuze ngo yatuzaniye impano, yeye ameturetea zawadi. None uvuze ngo yeye atakuja kwenu kesho, we azaza iwanyu ejo. Kwa ngo yeye ijyana na a. None ariyo ngenga ya gatatu bwinshi, nafsi ya tatu wingi, tuvuga wao. Iyo uvuze ngo walikwenda darasani mapema, bagiye mu ishuri kare. Watari mashamba lao kesho, bazahinga umurima wabo ejo. Wamekuja hapa asubuhi, baje hano mu gitondo. Turi tujambo rero ushobora kudukoresha twonyine bititaye ngo urashyiraho mimi na wawo. Nkuko bavuga ngo reka tubanze turebe inshamake yabyo, none turaza kureba inshamake mu Giswahili niyo bita mutasari. Mutasari wa habari, inshamake y'amakuru, mutasari wa masomo, inshamake y'amasomo. Reka tuze kureba mimi ijyana na ni. Nawe ngo ushobora kuvuga niyonyo ntivuze ngo mimi, uvuze ngo ninajifunza Kiswahili, ndi kwiga Igiswahili. Kara kani karimo kuza kari kuguhagararira. None uvuze ngo tunasoma vitabu, turi gusoma ibitabo, sisi ijyana na tu. Ubwo ushobora kuvuga ira tu yonyine, utibititaye ngo urajyana na sisi. Uvuze ngo unasoma kitabu gani, uri gusoma iki gitabo. Uvuga ngo wewe unasoma kitabu gani, wewe uri gusoma iki gitabo. Noneho nyinyi ijyana na mu, ntabwo ari mu, ni mu ufunza amazuru mu. Noneho hano kuri yeye ijyana na a, yeye a anasoma, yeye a anajifunza. Wao bijyana na wa.
Nizere yuko iri somo ryagushimishije ngira ngo nongere kukwibutsa ko video zose uzajya ubona muri ribara ari iz'igiswahili n'ikinyarwanda kurarikiye mu isomo ry'ubutaha.